bene data ndabasuhuje bakunzi ba Kwizera Yesu TV ndabaramukije mu izina rya Yesu Imana ibahe umugisha nejejwe no kuvuga na namwe muri uyu mwanya kuganira ku ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana nkuko mubizi nibyo kurya by'ubugingo ijambo ry'Imana riradufasha ijambo ry'Imana turarikunda ijambo ry'Imana ribereyeho kutuyobora kutuyobora kubera ko ijambo ry'Imana ni ukuri ijambo ry'Imana iyo rituyoboye tugenda neza ntabwo niyo bijya kuko ni ijambo ry'Imana nyine ubwo rero nejejwe n'Imana mu mutima wanjye kuganira namwe ku ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima kuri uyu munsi ariko mbere ya byose reka tubanze dusenga Imana kugira ngo Imana ibane natwe ibidufashemo Mwami Imana ndagushimye ndaguhimbaje kuko ugira neza uri Imana ikomeye Imana iri hejuru ya byose Imana ishobora byose Imana ibera hose icyarimwe Imana idukunda urukundo rwinshi Imana iturinda Imana itwitaho aka kanya ndakunezerewe ndagushimye cyane kuko uri Imana yo gushimwa Imana ibereye amashimwe turagushima kuko waraturinze ubwoko bwawe waraturinze mu mpande enye z'isi warahabaye uraturinda yewe turacyari no mu ntangiriro z'umwaka wa 2021 turagushima ko waturinze muri 2022 tukaba dukeje aya magingo tugihumbe ku mwuka wazima mwami izina ryawe rishyirwe hejuru uyu ni umwanya mwiza rero kuva ku ijambo ryawe mwami Imana yacu ndakwinginze kugira ngo ijambo ryawe rimanukane imbaraga n'ubutware kugira ngo rifashe imitima ya benshi abazumva ubutumwa bazafashwe nabwo kandi mwami icyubahiro kizaba icyawe nuko rero ndaguhamagaye kugira ngo uzubane nanjye mwami mvuge mvugishijwe nawe mvuge ibyo ushima kandi ushaka kugira ngo ubwoko bwawe bufashwe ndetse nanjye mfashwe kuko ijambo ryawe ribereyeho twese ari njye uvuga ari nabumva twese tugira umugisha mwami kuko twese turabikeneye urakoze rero ngaho reka mwami ngewe ncishwe bugufi wowe icyubahiro kibi cyawe yose mbisabye mu izina ryawe Yesu amen bene data Imana yashyize ku mutima ijambo arivuga ngo kugira umutima w'imbabazi ni ngombwa kandi ni byiza muri urugendo turimo tugana mu bwami bwo mu ijuru tugomba kurangwa n'umutima w'imbabazi kuko kugira umutima w'imbabazi kugira umutima ubabarira ni kimwe mu bituma Imana itwishimira kandi iyo Imana itwishimiye biba ari byiza kuko Imana iyikwishimiye iguha imigisha Imana iyikwishimiye irakurinda Imana iyikwishimiye ugendana nayo kandi kugendana n'Imana ni ibintu byiza iyo tugendanye n'Imana ni ibintu byiza iyo turi kumwe n'Imana ni ibintu byiza kuko Imana yacu kimwe cyo n'Imana ishobora byose nta kinanira kandi n'Imana y'urukundo kandi n'Imana ifite byose ubwo rero kugendana nayo ni byiza rero iyo Imana itwishimira tugira umugisha iyo Imana itwishimira tugira amahoro kimwe rero mu bituma Imana itwishimira ni ukurangwa n'umutima w'imbabazi ijambo rero mfite kubabwira kuri uyu munsi ni ijambo rivuga ngo kurangwa n'umutima ugira imbabazi iyi Bibiliya ni ijambo ry'Imana kandi irimo ibyubaka ubugingo bwacu iyi Bibiliya irimo abantu benshi bavugwamo kandi twigiraho babayeho mu gihe cyabo ariko mu gihe cya none tubigiraho uyu munsi ndavuga ku bantu bane bagaragaje umutima w'imbabazi kandi bifatika kandi nshaka ko natwe twigiraho tukarangwa n'umutima w'imbabazi kandi bigatuma Imana itwishimira bigatuma tuba inkoramutima z'Imana Imana avuga ngo ubwo wambereye inkoramutima nicyo nanjye nzagukiriza hari ibintu byinshi Imana iturindamo hari ibintu byinshi Imana idukiza kubera ko turi inkoramutima zayo bimwe rero bitugira inkoramutima z'Imana ni ukurangwa n'umutima w'imbabazi ukagira umutima w'imbabazi Imana ikakwishimira Imana ikagukunda Imana ikakugirira neza muri byose umutima w'imbabazi
mu minota itari myinshi cyane rero ijambo ry'Imana nateguye tujye kuvuga ku bantu bane bagaragara muri Bibiliya batubera icyitegererezo cyo kugira umutima w'imbabazi kandi babikoze neza kandi baragororiwe. Reka mpere ku witwa Yosefu. Inkuru za Yosefu ngira ngo murazizi muri Bibiliya. Yosefu n'umwana wa Yakobo. Yosefu yanzwe na bene se, yanzwe n'abavandimwe be, baramwanga kubera ko yagize iyerekwa, yari yagize inzozi, arazibabwira iby'Imana yari yamweretse, none bamugirira ishyari baramwanga. Baramwanga bashaka kumwica, ariko Imana ntiyabyemera, kubera ko nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Umugambi w'Imana ku buzima bwacu byanze bikunze ugerwaho n'uguca waca mu bikomeye. Yosefu nawe ari mu bantu banyuze mu bikomeye. Bene se bamugiriye ishyari bashaka kumwica, inkuru ze ntabwo zisubiramo cyane. Gusa aho nashatse kuvuga ku mutima we w'imbabazi. Imbabazi yagiye mu bene se nubwo bamuhemukiye bagashaka kumwica, bakamuta mu cyobo, nyuma bakamukuramo, bakamugurisha bagira ngo azagwe mu Egiputa, ariko siko byagenze. Ariko nyuma yaje kugira umutima w'imbabazi arababarira. Reka tuhasome rero, ni mu itangiriro ibice 45, aho yagize uwo mutima w'imbabazi, namwe mwumva uburyo yabyitwayemo kandi yabikoze neza. Turasoma mu itangiriro igice cya 45. Reka dusome izi nkuru z'ukuntu yababariye bene se. Turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 8. Reka tuhasome twihuse. Umutwe w'amagambo handitse ngo Yosefu yirondorera bene se. Yosefu ananirwa kwiyumanganya imbere yabo bahagararanye bose, ahubwo avuga cyane ati ni musohore abantu bose bambise. Ntihagire umuntu uhagararana na Yosefu. Yirondorera bene se, atera hejuru ararira. Abanyegiputa barabyumva, abo mu nzu ya Farawo barabyumva. Yosefu abwira bene se ati ndi Yosefu, data aracyariho? Bene se bashaka icyo bamusubiza kirabura, kuko bahagaritswe imitima no kuba imbere ye. Yosefu abwira bene se ati ndabinginze nimunyegere. Baramwegera aravuga ati ndi Yosefu mwene so, mwaguze ngo njyanwe muri Egiputa. None ntimubabare, ntimwirakarire yuko mwanguze ngo nzanwe ino, kuko Imana ariyo yatumye mbabanziriza ngo nkize ubugingo bw'abantu. Inzara imaze imyaka 2 mu gihugu, hasigaye indi myaka 5 batazahingiramo ntibasaruriremo, kandi Imana yatumye mbabanziriza ngo ibabesheho mugire icyo musiga mu isi, ibarokoze gukiza gukomeye. Nuko none si mwe mwanyohereje ino, ahubwo ni Imana, kandi yangize nka se wa Farawo n'umutegeka w'urugo rwe rwose n'umutware w'igihugu cya Egiputa cyose. Izi ni inkuru za Yosefu ari imbere ya bene se, barahungiyeyo, barasuhukiyeyo kubera inzara. Muzi ko babanje kujyayo akanga ntibamumenya, ariko warabamenya ntiyabibwira, abatuma murumuna we baramuzana. Noneho bahageze nanone kwihangana biranga, bo ntabwo bari bamumenya. Urumva yari umutware, yambaye igitware, ameze neza. Urumva ntabwo bari kumenya ko ari Yosefu wundi bagurishije bamukuye mu cyobo, asa nabi, bamwohereza mu Egiputa ngo azagwishyo. Ntabwo bari yari yaranakuze, urumva ntibari kubimenya, ariko we yarabarebye arabamenya. Nuko ngo ananirwa kwiyumanganya imbere y'Abanyegiputa bamukikije, ngo aravuga ati nimusohore abantu bose. Barabasohora, baragenda, asigana na bene se arabibwira. Atera hejuru ngo ararira. Urumva umutima we wari wuzuye ubwuzu, umutima we wari wuzuye imbabazi nyinshi cyane. Arabibwira,
akimara kubibwira bo ngo bagize ubwoba yarabaritse data aracyariho babura ikintu basubiza ni ukuvuga ngo imitima yarabariye batekereza ibintu bamukoreye batekereza urwango bamwanze batekereza uburyo bamutaye mu cyubu batekereza uburyo bamugurishije batekereza uburyo babeshye se ko inyamaswa zamuriye batekereza uburyo beretse se yakanze bazirinze mu maraso bakavuga ati dore ukuntu byagenze batekereza ubugome bamukoreye ngo babura icyo bamusubiza babura icyo bavuga ariko ngo atera hejuru arababwira ati muhumure nimunyegere ntago ari mwe mwabikoze ntimwirakarire ntimubabare ni Imana yabikoze niyo yatumye nzaha kugira ngo nzarokore ubugingo bwa benshi niyo yatumye nzaha kugira ngo namwe muzabone icyo musiga mu isi ntimwirakarire byari mu mugambi w'Imana araburura haleluya umutima w'imbabazi araburura ntimwirakarire ntimwicire urubanza ntimubabare ntimugire ipfunwe n'Imana nuko byari mu mugambi w'Imana Imana ishimwe Yosefu agaragaza umutima w'imbabazi agaragaza umutima w'imbabazi kuri bene se araburura arisobanura arabaganiriza abereka uburyo ari Imana yabikoze abibakuraho abakuraho urubanza abakuraho ibyo bamukoreye byose abishyira aravuga ati nima byari mu mugambi w'Imana byari mu mugambi w'Imana namwe murabona ko aha honyine niho hari amahahiro nta kundi byari kugenda ese ababwira amagambo meza umutima w'imbabazi bene data umutima w'imbabazi Yosefu ndamukunda yagaragaje umutima w'imbabazi natwe bitubera isomo iyi Bibiliya nababwiye ngo imwe abantu bo kwigiraho ibyiza bitavuze ko hari n'abandi barimo bakoze ibibi tugomba kwirinda nabo barahari ariko uyu munsi turi kuvuga ku mutima w'imbabazi Yosefu yagaragaje umutima w'imbabazi ababarira bene se bigenda neza murabizi ko bagiye bakazana na se bagatura i Gosheni ahantu heza bakahagirira ibihe byiza nubwo nyuma wenda byaje guhinduka izo nkuru zose murazizi ariko Yosefu yagaragaje umutima w'imbabazi yagaragaje umutima w'imbabazi abikora neza bene se imitima iruka babonye ukuntu avuga babona aravugisha ukuri babona muri we nta buryarya babona nta kindi ahishe babona nta kundi kuzabubikira wenda ngo abatege iminsi oya yabivuze n'umutima ukeye arababwira ati ntimwicire urubanza ntimwirenganye n'Imana yabikoze kugira ngo mabanzirize ino ntago arimwe mwanguze ngo nzino oya n'Imana yabishatse Imana ishimwe Yosefu yaranzwe n'umutima w'imbabazi bashatse kumwica ntabwo bamwishe ariko yaranzwe n'umutima w'imbabazi undi wa kabiri ngiye kuvugaho nawe yaranzwe n'umutima w'imbabazi nawe kuwashakaga kumwica nawe ntabwo yabigezeho aba bombi babiri Yosefu n'ukurikiyeho ngiye kuvuga Dawidi ntabwo abashaka kubahemukira babigezeho ariko barababariye tugeze kuri Dawidi Dawidi yanzwe na Sawuli aramwanga ashaka kumwica kuko yavugaga ati azansimbura ndabizi uyu nguyu yishe Goliyati abantu baramusingiza baramwamamaza abantu bose baramukunda kandi yari imitswe ndabizi uyu nguyu azansimbura rero aho kugira ngo asimbure ngomba kumwica Sawuli ahiga Dawidi aramuhiga ku buryo bukomeye amugirira nabi ariko muri Dawidi hari mu mutima w'imbabazi wo kutanga Sawuli akamubaha nk'umwami akamugirira neza Sawuli ngo yabatewe n'imyuka mibi Dawidi akagenda akamucurangira akamuririmbira akaririmba indirimbo zihimbaza Imana imyuka mibi ikagenda Sawuli yakira imyuka mibi akongera agashaka kwica Dawidi nawe unyumvire ariko Dawidi ntiyagira umutima we wo kwihora no kuba yamwica izi nkuru nazo zimbabazi zaranze Dawidi reka tuzisome muri Samweli wa mbere igice cya 24 umurongo wa 10 kugeza ku wa 13 Samweli wa mbere okay ya Samweli wa mbere igice ni cya 24 dusome ku murongo wa 10 kugeza ku 13 haranditse ngo Dawidi aramubaza ati niki gitumye wumvira abantu bakubwira ngo Dawidi arashaka kukugirira nabi
aho ntiwirebeye ko Uwiteka yaragutanze mu maboko yanjye uyu munsi ubwo waruri mu buvumo ndetse hariho abambwiye kukwica ariko ndakubabarira ndavuga nti sindi buramburu kuboko kwanjye kuri databuja kuko ari we Uwiteka yimikishije amavuta kandi data dore n'ikinyita cy'umwambaro wawe ndagifite mu ntoki ubwo nageshe ikinyita cy'umwambaro wawe sinkwice nuko umenye kandi urebe ko nta kibi cyangwa ubugome bindiho kandi sinagucumuyeho nubwo higira ubugingo bwanjye kubukuraho Uwiteka abari we uducira urubanza twembi kandi abari we wakumpora ariko kuboko kwanjye ntikuzagukoraho Imana ishimwe uyu ni Dawidi Sawuli yaramuhize nkuko nababwiraga ashaka kumwica undi akagenda arukoka akamutera amacumu undi agahunga amacumu agafata ikibambasi akamwirukaho akamuhunga undi akamukurikira nuko umwami rwose yageze naho areka ubwami naho ava mu buyobozi ahavaho yari ashinzwe kuyoborira ava mu rugo rwe ava mu baja n'abagaragu n'abana be n'abagore arabata ajya guhiga Dawidi aho yamuhungiye mu mashyamba aho yamuhungiye nuko ubwo ngo aragenda ageze ahantu mu buvumo ananiwe ajya amarasinzira Dawidi nawe muri ayo mashyamba ari kwiruka aza kumugeraho abagaragu ba Dawidi bati noneho turamubonye birarangiye ubu ni ukuvuga ngo urugamba rwanaga rurangiye ngo uyu dore ari kugona arasinziriye n'abagaragu be icyo tugiye gukora ni ukubica Dawidi atoya arabahakanira ntabwo ndi bumukoreho sindi buramburira ukuboko w'Imana y'imitsi ntiyamukoraho abagaragu be urumva byaranababaje twahiga uyu muntu ari kuduhiga none turamubonye aramuritse Dawidi aramubabarira mutima w'imbabazi Sawuli yamuhiganga ngo amwice ariko Dawidi amusanze asinziriye ariko kubera umutima w'imbabazi aramubabariye akata ku mwenda we aragenda ageze ahirengeye aramuhamagara nuko ati ntiwumvira ayo majwi y'abantu bakubwira ko nashakaga kukwica oya ati kuko iyo nshaka kukwica mba nabikoze ati kuko dere urebe no kumwenda wawe nakaseho ni ukuvuga ngo Imana yari yakungabije ariko sina nakubabarishye ndi kuvuga ku mbabazi kurangwa n'umutima w'imbabazi aba bantu nk'uko nahereye kuri Yosefu nkabangeze kuri Dawidi mu by'ukuri bababariye mu bintu bikomeye kubabarira umuntu ushaka kukwica kubabarira umuntu washatse kukwica Imana idufashe cyane Imana itugirire neza Dawidi aramubabarira Sawuli aravuga ati undushije gukiranuka kandi kuko yamushije gukiranuka kubera ko yamuhaye imbabazi aramubabarira ati Imana yonyine niyo mucamanza Imana yonyine niyibireba Imana yonyine niyibona ukuntu mpiga Imana yonyine niyize umutima wanjye ko ntakwanga Imana yonyine abari izaducira urubanza arangwa n'umutima w'imbabazi Dawidi yakoze iby'ubutwari aba ni abantu b'ingenzi tugomba kwigiraho bibiliya ntikibereyeho arangwa n'umutima w'imbabazi undi wa gatatu ngiye kuvuga we arakomeye cyane kuko we yababariye abarimo kumwica byanarangiye abona ko babiri basigaye ngiye kuvugaho bo bababariye abantu barimo kubica kandi baranabica baranapfa ariko barababarira mbere yo gupfa barabababarira aho harakomeye mwene data mbere yo gupfa batanga imbabazi uwa gatatu tugezeho ni umwami yesu ku musaraba yababariye abamwicaga mutima w'imbabazi bene data reka izo nkuru nazo tuzisome muri Luka igice cya 23:33-34
Yesu ababarira abari kumwica. Luka igice cya 23 umurongo wa 33 n'uwa 34 reka tuhasome mu izina rya Yesu. Nuko bageza ahitwa Inyabihanga bamubamba nayo nabo bagome umwe iburyo bwe n'undi ibumoso. Yesu aravuga ati Data ubababarire kuko batazi icyo bakora. Abantu harakomeye mutima w'imbabazi ari ku musaraba arabanje arimo arababara ububabare bwa bundi burenze uko umuntu yabusobanura ariko atanze imbabazi ku barimo babikora ati Data ubababarire kuko batazi icyo bakora bababarire kandi koko yarababariye kuko niyo cyari cyamuzanye yari yaje kutubabarira ibyaha byacu yaraje kubipfira aravuga ati nabo bari kunyica nabo bakeneye imbabazi arababarira iyo ngeze aho numva nkunze Yesu cyane arabababarira barimo bamwica urupfu rubi rwo ku musaraba bamumanitse bamwambitse ubusa bari kumushungera bari kumukorera ibintu bibi barayo bamukubita ijoro ryose umubiri we kuvirirana atanga imbabazi umutima w'imbabazi umutima w'imbabazi bene Data umutima w'imbabazi kubabarira bari kuguhemukira kugeza nubwo ababarira bari kumwica kandi abona ko agiye gupfa aha yarasigaje iminota mike cyane ngo apfe ariko aravuga ati Data bababarire. Imana iduha umutima w'imbabazi. Imana iduha umutima wo kubabarira. Abaduhemukira. Ntabwo byagera aho tubanga ku musaraba nk'uko. Ntabwo byagera tuvirana nk'uko. Ariko bene Data twigiye kubabarira. Tugira umutima w'imbabazi. Ni umutima Imana ikunda. Iyo ufite umutima ubabarira, Imana ikwita inkoramutima yayo. Kandi ikakugirira neza. Uyu ni Yesu ku musaraba ati Data ubabarire kuko batazi icyo bakora. Undi wa kane ngiye kuvuga nawe ni umugabo witwa Stefano Yesu yaramaze gusubira mu ijuru asize intumwa azihaye inshingano zo kwamamaza ubutumwa bwiza zo kuvuga imbaraga za Yesu n'ibyo yakoze ariko abantu bahuye n'akaga intumwa zahuye n'akaga Stefano nawe yabigendeyemo yararimo ahamya Yesu arimo avuga gukomera kwe arimo amuhamya ko ari umwana w'Imana Yesu ko ari gukora ibitangaza Yesu ko ari we tugomba kwemera ko ari we tugomba kwakira nk'umwami n'umukiza abigwamo arabizira ariko abintwari mu gupfa kwa abintwari ababarira bamwicaga urupfu rwo kumutera amabuye arabababarira reka twasome aho hantu Stefano aterwa amabuye mu byakozwe n'intumwa ibice 7 umurongo wa 59 n'uwa 63 byakozwe n'intumwa reka twasome mwumve ibyakozwe n'intumwa 7 umurongo wa 50 n'uwa 59 na 63 reka tuhasome twumve bakimutera amabuye arambaza aravuga ati mwami Yesu akira umwuka wanjye arapfukama avuga ijwi rirenga ati mwami ntubabareho iki cyaha amaze kuvuga atyo arasinzira haleluya bari kumutera amabuye ageze kuri finali hahandi yumva ko birangiye hahandi yumva ko umwuka ugiye gutandukana n'umubiri ngo araramareba hejuru abwira Yesu ati mwami wakira umwuka wanjye umva byari birangiye ariko ngo arapfukama arasenga aravuga ati mwami ntubabareho iki cyaha arabababarira ni ibintu bikomeye cyane arabababarira kandi amaze kubabarira umwuka urahera mwakira
imwakira yera imwakira yejejwe atanze imbabazi Stefano umugabo w'intwari mutima w'imbabazi mutima ubabarira arababarira arapfukama arababarira bene data turangwe n'umutima w'imbabazi kubabarira aba bantu uko ari bane babaye intwari kandi mu bintu byari bikomeye bikomeye twebwe wenda ntabwo bizageza hakubera ko mana n'urukundo ariko hari ibyo tugenda duhura nabyo mu buzima ngo ntazibana zidakomanya amahembe muri ubu buzima hari abantu tugenda dukosereza hari abadukosereza hari abatubabaza hari abo tubabaza ijambo ry'Imana icyo ridusaba ni ukurangwa n'umutima w'imbabazi kurangwa n'umutima w'imbabazi twigiye kuri aba bantu uko ari bane na Yesu ndamwita umuntu kuko yari yambaye umubiri yari yambaye umubiri yarababaraga yarababaraga yari yambaye umubiri kandi atanga imbabazi arimo kubabara hasigaye iminota mike cyane ngo apfe atanga imbabazi aravuga ati mana ubababarire ko batazi icyo bakora atanga imbabazi kandi yarababaraga Imana idufashe cyane Imana itugirire neza iyi bibiliya ni irimo kuri kutuyobora irimo intwari zo kwizera tugomba kwigiraho aha rero nashatse kuvuga ku mbabazi kandi aba bagabo uko ari bane bagaragaje ubutwari mu kubabarira Yosefu yababariye bene se baramuhemukiye ku buryo bufatika baramuhemukiye ariko yarababariye mubwira amagambo meza Dawidi ababarira Sauli arimo amuhinga yaramubujisha amahoro aramubabarira Dawidi ababarira Sauli bene data turangwe n'umutima w'imbabazi Yesu abari abantu ku musaraba Stefano abari kumutera amabuye abonye agiye gupfa birangiye arapfukama arabasabira ati mana ntubabari wicyaho ndakwinginze mana ndakwinginze bababandi yishura bararyinjiye ari uwera mutima we wera atanze n'imbabazi reka mbabwire turangwe n'umutima wo kubabarira turangwe n'umutima wo kubabarira mu by'ukuri Yosefu yababariye bene se batamusabye imbabazi yarababariye ati nimutinye nimunyegere Dawidi yababariye Sauli atamusabye imbabazi aho yari arimo agona mu buvumo nta mbabazi yamusabye ariko Dawidi aramubabariye atamusabye imbabazi Yesu ku musaraba yababariye abamwicaga batamusabye imbabazi nta mbabazi bamusabye ariko abwira data tubababarire ntabahe imbabazi ntazo bamusabye Stefano bamuteraga amabuye nta mbabazi bamusabye icyo bari bagamije ni ukumwica kandi banakigezeho nta mbabazi bamusabye ariko arabababarira hari n'isomo rikomeye cyane kubera ko twebwe abantu tuba dushaka abantu badusaba imbabazi ataransaba imbabazi ntabwo nzamuvugisha atarasaba imbabazi nta cyiza namukorera ataransaba imbabazi umutima wanjye ntumwiyumvamo ataraca bugufi ngo asabe imbabazi njye ntabwo nzakorana nawe twe nuko abantu duteye ariko izi ngero tubonye ntabwo bigeze basaba imbabazi kandi barababariye Imana itugirire neza Imana idufashe bene data tugire umutima ubabarira kandi tubabarire tubikuye ku mutima atari uburyarya abantu bamenyereye uburyarya abantu bamenyereye kurenzaho abantu bamenyereye gutwikira mbongo ubwo yamishe kwa nyanga nanjye nzamuhisha ko mbizi tuza ntabwo ari byiza Imana ikeneye ko tubabarira tukababarira tubikuye ku mutima tukababarira atari na ngombwa ko badusabye imbabazi ahubwo twe tugatanga imbabazi kubera ko Yosefu yarababariye aranabibabwira abasobanurira aburura imitima aranabibabwira rwose ati mwebwe ntimwirenganye
urumva ari kubabwira ko yababariye nimwirenganye ni imana yabishatse nuko imana yabipanze kugira ngo mu gihe nk'iki ubugingo bwa benshi buzakire araburura aranabibamenyesha rwose ko abahaye imbabazi nta kibazo Dawidi nawe yabwiye Sawuli ati nakubabariye nakubabariye kuko n'ikimenyetso kikwereka ko nakubabariye nuko nakase ku mwenda wawe ukata ku mwenda wawe bivuga ko nashoboraga no gukwira ariko nakubabariye arabimubwira Imana itugirire neza arabimubwira ko yamubabariye Yesu we urumva hari hasigaye iminota nk'ingahe gusa ngo apfe ariko yabivuze wumva Nabati manu bababarire kuko batazi icyo bakora barabyumvise Hari na mpamvu byanditswe yabivuzwe ni yabivuze n'ijwi rirenga rinini cyane Stefano nawe yabivuze n'ijwi rirenga mbere yuko apfa ndavuga ati mwami ntubabare w'icyaha barabyumvise nubwo bakomeje kwinanya nyine bakamwije ariko yari yabasabiye imbabazi Imana itugirire neza bene data turangwe n'umutima w'imbabazi uyu munsi numvise ko ari ryo jambo twaganira kurangwa n'umutima w'imbabazi kuko natwe biduhesha amahoro biduhesha umugisha kuko iyo ubabariye ugira urabohoka urabohoka kuko nigeze mbivugaho undi munsi ko kugenda n'umuntu igihe cyose utaramubabariye nawe uravunika kuko biranakubangamira hari n'imishinga yawe byica hari n'iterambere ryawe bibangamira kubera ko mu by'ukuri urumva ufite ikindi kintu muri wowe ariko iyo wababariye wawuhutse urakomeza urugendo kandi ibintu bikagenda neza ugahabwa n'umugisha bene data Imana ibahe umugisha iri jambo ribagirira umumaro iri jambo ritwigishe twese dusabe umutima w'imbabazi kandi natwe tubiharanire kugira umutima w'imbabazi hamwe no gusenga senge wo aba wumva utarababarira usaba Imana igushoboze kubababarira muri uyu mwaka wa 2021 Imana idushoboze kubabarira abaduhemukiye Imana idushoboze kubabarira abatugiriye nabi Imana idushoboze kubabarira abantu bose batubabaje Imana idushoboze kubabarira reka dusenge Imana Mana turagushima kubwo ijambo ryiza utubwiye iri jambo rirakomeye Ijambo ryo kurangwa n'umutima w'imbabazi twese riratureba Mana udushoboze udushoboze kubabarira baduhemukiye udushoboze kubabarira batubabaje udushoboze mwami udushoboze mu gihe nk'iki dushoboze kubabarira kugira ngo natwe dutekane natwe tugire umutima utuje umutima ubohotse utagenda n'abantu ngo nuko badukomerekeje utagenda n'abantu ngo nuko baduhemukiye ahubwo tubabarire kandi tubasabire umugisha niko ijambo ryawe ritubwira kugira ngo natwe duhabwe umugisha urakoze rero kubwira ijambo ryiza tugejejeho uduhe kurishyirira mu bikorwa ubundi icyubahiro cyose gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen